yatumye tubaho baravuze ko tutazaba iyazinza makuru ashaje ikazingura makuru masha ironge iravuze ngo ho rukome naho byoroshye se aho rukomeye yayindi hababyeyi kubyara baranzuye ko batazabyara yayindi hagarara aho dogitera aho atagishoboye guhagarara iravuze ngo aho rukomeye izarengera abagize umumaro amen dusome mu gitabo cya mbere cy'abami turasoma ibice 17 umurongo wa kabiri hanyuma turamanuka hepfo twumva icyo imana ishaka kuvuganira natwe mu ijambo ryayo gitabo cya mbere cy'abami ibice 17 umurongo wa kabiri hari ijambo rivuze ngo hanyuma ijambo ry'Uwiteka rimugeraho riti va hano ugende werekere iburasirazuba wihishe iruhande rw'akagezi kitwa Kereti ateganye na Yorodani kane uzanywa amazi yako kandi ntegetse ibikona kujya bikugemurirayo gatanu nuko aragenda agenza uko Uwiteka yavuze ajya kuri ako kagezi Kereti ateganye na Yorodani agumayo mwakire neza ijambo ry'Imana iri jambo Imana impaye aha ni igihe umwami Ahabu yarayoboye Abisiraheli Bibiliya ivuze iki Ahabu ayoboye Abisiraheli yakoze ibyaha ngo arenga no gukora ibyaha ababaza Imana akora ku mutima w'Imana arayibabaza ava mu isezerano kandi mbere y'uko yabara Abisiraheli Imana yabanje kumuha amabwiriza Imana aramubwiye ngo Abisiraheli ngwaye kuyobora n'ubwoko ngendera muri bwo butandukanye n'andi mahanga uramenye ntukagira izindi mana mu maso yanjye aha barabyemera ariko mu myaka mike Ahabu yamaze ku ngoma ngo akora ibyaha aruta n'abamubanjirije bimubereye bito ngo ariyongeza ajya mu banyamahanga arongora umukobwa w'umunyamahangakazi witwaga Yezebeli ababaza Imana aha batuma mu Isiraheli bibagirwa Imana aha batuma Isiraheli yindana aha bakora Imana ku mutima atuma Imana ibabara Imana ibabazwa n'uko icyizere yamugiriye atagihaye agaciro ahubwo akaba yimuye akimika ibigirwamana Imana irababara ariko muri uko kubabara kw'Imana Imana yo kabyara yo gaheka hari umuhanuzi hari umukozi wayo yari yarisigarije witwaga Eliya ndashimira Imana igifite abantu mwayikomera amashyi yo kabyara Imana iracyafite abantu umugabo witwa Eliya mu gihe cye aravuga ngo nubwo Ahabu atesheje agaciro isezerano akazana ibigirwamana mu Isiraheli njyewe ndababaye mu gihe cyanjye mbasha mu gihe cyanjye ntawe mbajije cyane ko ijuru atari ivanga mutungo ahubwo ijuru ni umuntu ku giti cye ndagutangariza ko ijuru tujemo ntabwo ari ivanga mutungo ni umuntu ku giti cye mu gihe cyawe ukwiye guhaguruka ntawe ubajije hari abantu banyumvise utarebye ku ruhande ushingiye aho Imana yagukuye ushingiye aho ikugejeje ukwiye guhaguruka Eliya ngo ahita ahaguruka yambaye inkweto zivuga ngo reka nkurwanirisha kamana ikibyimbye kime neke Imana ikeneye abagabo barahaguruka bakayirwanirisha kandi ntawe babajije Imana ikeneye abantu barahaguruka batarebye ku bandi reka kugushwa n'ibyaha ntuza ari gukora ahubwo mu gihe cyawe hatitela bloske faidren mu gihe cyawe ukwiye guhaguruka ugakora cyane ko abantu bakorera Imana batazaruhira ubusa murayumvise abantu bakorera Imana ntabwo bazaruhira ubusa Yesaya mu bice 65 ku murongo wa 23 yaranditse ngo ntibazaruhira ubusa ntibazabyara abana bo kubona amakuba kuko bazaba ari urubyaro rw'abahawe umugisha n'Uwiteka hamwe n'abazabakomokaho bivuze ngo iki
Iyo ukoreye Imana neza ni inyungu zawe none nejo kuba zagukomoka. Muvuge ngo amen. Eliya arahaguruka ntawe abajije atitaye havuka aragenda sanga ha aramubwira ati ni kwa ha uhangare wimura Imana. Imana itanga kubyara, Imana ishigikira basenze, ifata imfubyi kaziha agaciro, ifata abapfakazi kabarera bakabaho. Uhanga uyimure wimika ibigirwamana. Aha ndababaye kandi si ukubabara gusa ndategetse. Aha batuse ubwo nkawe wategeka iki? Eliya ati nshingiye ko iyo ngiye kurwanira ishaka ihagarara kuwo yavuzeho ndategetse. Imvura ntizigera igwa. Aha bati ngawe simvura wayibikaye. Eliya tumbwiye nabi nikimenda kijyanye. Ndashimira Imana ihagarara ku mukiranutsi. Nashaka bari mu cyiciri cya mbere cy'ubudehe, nashaka batazi kuvuga icongere, kuba kiranuka birahagije. Imana ikamuhagara. Ijambo ryose risotse mu kanwa k'umukiranutsi, Imana irihagararaho. Iherutse guhagarara ku ijambo ryasotse mu kanwa ka Elisa, yaravuze ngo ejo kiki gihe. Niko byagenze, Imana ihagarara ku ijambo ry'umukiranutsi. Bibiri vuze iki? Imana yahise ibyumva, iravuga ati nubwo Eliya atabanje kungisha inama ariko ari mu nyungu z'umurimo wanjye. Muranyumvise ra? Ari mu nyungu z'umurimo wanjye. Ahagurutse mu gihe cyanjye, abaye akanwa kare, akoze ibyo nakagombye gukora. Imana irazi bihagara raho, ihita ifata imvura irayibika n'ikime iragitwara. Biravuze ngo nuko ahabu abura uko abigenza, inka ze zibura ubwatsi. Ahaba kanura amaso yigira inama yo guhiga Eliya. Imana yo kabya ibwira Eliya ngo humura, kuba wankoreye ndi Imana itagira inzika ariko ndazirikana. Siko mutanyumvise di? Imana ntigira inzika ariko irazirikana. Hari abantu turi kumwe, ntigira inzika ariko irazirikana. Uyikorera none ukibwira ngo ntabwo yumvise, ejo yaza kugutabara igashiraho n'indi shiza ka babaro. Can you praise now God? Bravo. Bravo neza. Ndi kubona papa ari kwandika imbere y'Imana mpagaza hera hayo. Mbonye imbere yawe handitse ngo Simiyoni. Simi? Simi? Bivuze neza? Noneho Imana irambwira ngo ititaye ku myaka ufite ntabwo uri uwo gupfa none n'ejo. Uracyafite igihe cyo gukorera Imana, uzareba kuri byinshi. Bazaja baza kukugisha inama, bazaja baza kukubaza ngo bigende bite. Imana irambwiye ngo ibitse byinshi muri wowe izanyurizamo adopes imitima y'abantu myinshi igahumura. Bitch, Imana ambwira ngo ibyo kukwica nubwo bihari ariko Imana ibyegejeyo. Iminota bampaye iri kugenda, muracafashwa? Muraho neza? Ariko rataho gutinda mu bitaro, watinda mu rusengero. Hanyuma Ahabu ahiga Eliya. Imana ibwira Eliya ngo Eliya we uri guhigwa kubera impamvu z'umurimo. Ngwino nkubike, ngwino nguhishe. Dufite Imana ihisha basenze, dufite Imana idufata ikadufubika. Ahaba agakabakaba akatubura kandi duhari. Hari abantu bibutse ko Imana yabafubitse? Subiza amaso inyuma. Bavuze ngo ntabwo buraca, bavuze ngo ntabwo uzabaho, ariko ngo ntabwo uza. Dufite Imana ifubika abasenze. Imana izi gufubika basenze. Ah,
chenda numunani mana yaramfubise aho twari turi kumwe uwa mbere baramwica geko namora ninje bari kureba ni Yesu uri he ati cece kandi kumwe nawe ndamina ariko dore bari kundeba amina wakabira wewe ni Yesu ati cece kandi kumwe nawe ndamina ariko dore bankanuriya maso amina wagatatu wakano wagata bage kunyica ni Yesu numva ijwi rirambye ngo vuga ngo rufonse muranyumvise numva ijwi rirambye ngo vuga ngo rufonse ni rufo geko nambona umugabo ateretse amaso nk'umuturage wanyweye kamboje kamboca murayira ati wakana uranzi nanje mba nteretse amaso nk'umukobwa uri kurambagizwa mu rusengero nti ndakuze atunzihez mba nteretse amaso nk'umukobwa uri kurangwa bwa mbere mu rusengero nti ati ndakwibutse anyibutse hese anyibutse he iyi imana iragufubika irigushaka bikakubura arangije akora mu mufuka ampereza ibihumbi 8 ni wowe ntegeye imoguca imana ibwira Eliya ngo humura imujana ku kagezi Kereti ahateganye na Yorodani iramubwira ngo kandi tegetse n'ibikona bizajya bikuzanira umutsima ndashimira Imana ifite ubundi buryo mu yandi magambo ni muhumure ibyo kudutunga Imana hari ahantu ibibika bantu bakubwira kugiye gupfa gutese wavutse se ubundi bahari iherutse kubwira Yeremiya ngo nakumenye ntarakurema mu yandi magambo mama wa nyira pasika na se wa nyira pasika batari baba bashere nyira pasika ari mu bitekerezo by'Imana niyo mpamvu ntapfuye mama ari kumbyara hi nuko nari mu bitekerezo nta munyamumaro upfomere yo gupfa Imana imwohereza ku kagezi agenda ari kuririmba ati aba Yesu bishimira ageze ku kagezi aranywa aha baramushakara mubura naringize ngo nkubwire ngo aha busi ikibazo igikuru ni Imana twakoreye ntabwo Imana wakoreye agutanga mu maboko ya Ahabu aha bashaka Eliya aramubura Eliya anywa amazi ya kagezi Bibiliya ivuze iki akagezi ngo karakama nshuti yanjye Imana yacu kuba twaravuganye nayo ntibikuyeho ko twageragezwa icyo akora icyiza cyo kuvugana n'Imana twe no ku munsi mubi turakomera muvuge ngo amen muri uru rugendo duhura n'indaro tutari twiteze uzarara indaro utari witeze abisiraheli bari kuva muri Egiputa Bibiliya ivuze iki abahanga bavuga ko bahagurutse bazi ko baramara iminsi 11 mu rugendo ariko bakoze imyaka zingahe 40 bivuze ngo iki tugenda duhura n'ibyo tutari twiteze urara indaro utari witeze ariko ndashimira Imana ivuga bike ariko igakora byinshi siko mutanyumvise di ivuga bike ariko igakora byinshi hari n'ibyo ikora itarabivuze muri korona se ntiyabanye natwe kandi byari bidutunguye umudiva aherutse kuririmba ngo ibyo twari twiteze twari twapanze mu igenamigambi coronavirus ntiwarurimo twagiye kumva ibitangazo insengero zizakomeza gufungwa utubari tuzakomeza gufungwa abanyarwanda bose barashishikarizwa gukaraba intoki ariko no muri korona Imana yabanye natwe abibutse ko Imana yabanye nabo mutere haleluya seliga pas ivuga bike ariko igakora byinshi abisiraheli bava muri Egiputa Imana yababwiye amata igerekaho n'ubuki mwisiraheli wa mbere ati wivure madonko ndibaza ubwivuze ubuki mo tugete ariko ibahisha amahanga ne ibahisha inyanja bahaguruka bari kuriri bati yari yarabitubwi ngo bagere ku nyanja bati kwa jina na Yesu turashwanyaguza turamenagura turaritagura turahambiriza bakabona inyanja ntiri kuvahira bati niko mo ko wavuze amata ukagira ko iki kutakivuze Mose ati kisi ikibazo iyo turi kumwe ikirusha amaboko
ngo barebe inyuma babona ingabo babona amagare bati kwakina na Yesu turakubita bakabona amagare na bati niko birabyo kudabivuze Mose ati iri muri twe ibirusha gukomera imana yacu ngo yakebutse gato ireba mu ngabo z'abanyegiputa ngo bahita bacikamo igikuba hari iby'ikora itarabivuze muyigirire guca akagezi karakama kandi koko nawe kajya gakama ariko ndagutangariza ko umugezi atari ikibazo igikuru ni imana itanga imigezi Imana twicaye imbere iyatumiye iyi waje gusenga irusha agaciro imigezi ibikona byahagarara abantu bakakwibagirwa nk'uwapfuye kandi ukiriho ariko turashimira Imana ifite ubundi buryo siko mutanyumvise di ifite ubundi tope Imana irongera ibwira Eliya iramubwira ngo ndacagukunda komeza urugendo erekeze Serefati urahasanga umukecuru ndamutegetse ngize nte ibizagutunga imana izaho biherereye ndi kubyara umwana wa kabiri umuntu aravuze ati niko mama bara ikarame uwo mwana uri kubyara ndetse ufite nundi uzabagaburira Yesaya uzabagaburira Yeremiya uzabagaburira mu byakozwe n'intumwa uzabagaburira Luka wareba ukuntu abana banje basigaye barambara neza none ejo bundi ho bambaye imyenda ivuye Dubai amina ubu se niba nyina yambaye guca ubu bo bambaye gute umusaraba ni wowe ndera ryacu twabakijijwe tweme zao ni utuneshereza yerekeza Serefati Kopres agenda yambaye udukweto tuvuga ngo abazi imana yabo bazakomera agenda ari kurimba ati imana izahanagura marira Isava naho mubabaro se nigihe gito gifite umuruho nigihe gito nkazabona Yesu nibwo nzabantandukanye ariko DJ nawe uyu munsi banza tankunze we muri kumva ntazi no kuririmba neza Imana izahanagura marira izava naho mubabaro wose nigihe giti nambari gashira nigihe gitu muravuga cawa ikumutwe wanjye Imana izahanagura marira izava naho muwa Imana izahanagura marira izava naho mubabaro murekeraho amasaha nayo yagiye ariko rero ndagaruka vuba kuko ndi kubona umushumba wanyu yankunze ari guseka kandi burya y'umushumba yagukunze imana iba yagukunze mana wangiriye neza mana nanjye ndagusha ntabwo wandemanya amahembe cyangwa ngo udemane umurizo dararatata wandemye n'ishusho yawe mana reka ngucinyira akadiho murekeraho ngo ahinguke ku irembo ry'Iserefati ahasanga umukecuru uyu mukecuru ngo arari gutoragura udukwi Eliya ahita amubwira ati mukecuru nshaka amazi yo kunywa umukecuru ati reka nje kuyakuzanira Eliya tumva bugarutse ndanashonje
mukecuru ati si uwo muteto nanjye nta byo kujya ngira dore ndi gutoragura utuki tubiri mfite agafuga ke ndetse n'utuvuta Eliya ati sasu wasandi iravuze ngo banza kanje abantu bakorera imana ntibazaruhira ubusa dufite imana idutanga imbere tugakandagiraho imana ikuye ikirenge witinya imana iravuze ngo uwo ni Eliya hagira ukaje ati imana iravuze ngo ico cibo wagize ngo niyo yari ibivuze ariko kuko Eliya yakiranukaga ico giseke ntikizaburamo ifu niyo mperezo ntizaburamo utuvuta mukecuru ati yo yatereka nje kubikora haratetse vuba vuba harangije agaburira Eliya kandi niko byagenze igiseke cyaruzuye imperezo yuzura amavuta bivuze ngo iki si titre ligon paisenance imana igendana n'uwo yavuzeho kandi ubwuza cha mu bikomeye imani zakurinda uyimenyesha ibikubabaje imani zakuri imana iraguhoza amahoro imani irakurinda umva barariye umukecuru ati wi uziko naki umukozi w'Imana koko Eliya ati nuko nyine nayigwanishaka bibiri ivuze iki umwana w'uwo mukecuru ngo arapfa amaze gupfati kwa jina na Yesu yegweri umaze kujya none uzanya urupfu wanje Eliya ati humura iyo warwaniye Imana ishaka ikurinda gukorwa n'isoni ugera mu bikomeye aho abantu batashobora kugira ico bakumarira imana ikitambika muvuge ngo amen Eliya yaramubwira ngo zana uwo mwana bibiri ivuze iki ngo amuzamuraho yararaga imana yacu yumva gusenga baroko imana ikurikirana imirimo yabera umwana yahise azuka Eliya muhereza nyina uwo mwana muzuwari we nuko iminota yagiye ariko reka muvugeho gato uyu mwana ni Yona wa wundi imana yatumye ininiwe akanga kujayo bakamufata bakamuta mu nyanja urufi rukamumira muzi impamvu urufi rutamumize ngo ahere mu nda nuko nyina yagaburiye umukozi w'imana mirimo ya vera isibukwa mbere imana isibukwa imirimo ko mamashi dije curanga urya amaturo dutanga arandikwa abakene dufasha birandikwa impfubyi wagaburiye biranditswe imbere y'Imana burya tuzibukwa imirimo y'Imana izibukwa birandikwa abo wagaburiye birandikwe abakene wafashije birandikwe mbere y'Imana burya tuzibukwa imirimo y'Imana izibukwa mbere y'Imana izibukwa mperutse kubwira abantu ndababwira nti umuceri natetse wanje mu rugo ntaho wanditswe ariko inusu nagaburiye ushonje imana yarayanditse imyenda nambaye ntaho yanditswe ariko umwe nambitse umukene imana yagize gute gukorera imana ni inyungu kuri wowe no kubaza gukomo kaho umwana arazuka Eliya musubiza nyina imana ibwira Eliya ngo subira kwa Ahabu imyaka itatu yarishize ariko ma Eliya subira kwa Ahabu ngo agere mu nzira ahura n'uwitwa Obadiya Obadiya ngo yari umugaragu w'ibwami yari umugaragu kwa Ahabu Ahabu yari amutumye kuja kuzana ubwatsi bw'inka kuja kubushaka Obadiya ngo agere mu nzira bahuye na Eliya ati kwa jina na Yesu Eli ni wowe Eliya ati ni njewe
nukuntu databuja agushatse ngo akwice yari ate nta munyamumaro upfa mbere yo gupfa cyote zanje ibyo kutwica birahari ariko nti tuzapfa mbere yo gupfa ipfa kubiri kukubona mu mumaro aho rukomeye imana irengera bagize umumaro Obadi yabwira Eliya ati nukuntu databuja yanditse inzandiko yashizeho amatangazo ngo uzakubona zakwica Eliya aramubwira ati ntabwo nduwo gupfa mbere yo gupfa ahubwo genda umubwira zansange genda umubwira zagira ate upfa kuba uri mu mugambi w'Imana ikwemeza batakwemera iguha gakira aho bari bazi ko nta kugira irakuvuganira so be the dry Obadi ati Eliya koko nimara kugenda imana ikongera ikaguhisha kari ngiyewe barica Eliya ati ntabwo ari giye cyo kwihisha ni giye cyo gukura abisiraheli mu rongo abangabo genda umbwira habazi Obadi yaragiye ahabu mukona Obadi ati kugarutse Obadi ati nawe ari wowe ubonye ibyo mbonye ntiwaje kuzana ubwatsi aho ati byagenze gute Obadi ati mbonyeri Habati cyangwa ni umuzimu Obadi ati oya yambaye na costume y'igifungo kimwe amina ntabwo gikanyeje umugozi Obadi ati yambaye umukandara haleluya ntabwo butayu bukuraho icyo Imana yavuze ahubwo butayu ni inzira igeze umugenzi kuko Imana yavuze ko azageraho muraho Obadi yabwira habati ahubwo aravuze ngo ngwino ahabatiye ageze naho kunsuzugura Obadi ataravuze ngo ngwino ahabahita haguruka iyi kwemera ikwemeza batakwemera upfa kuba warayirwanisha ishaka ariko tuyirwanira ishaka mureke tuyirwanira ishaka aho rukomeye iyakurengeye cagihe bavuze ngo byarangiye bakoherereje amahembe uri kwa muganga uri kubyara umwana wa mbere uri gukora ubukwe Imana iravuze ngo aho rukomeye izarengera bagize umumaro Ahabu yarahagurutse n'umujinya azi ngo agiye kwica Eliya Ahabu mu guhinguka ati ni kweri ni wowe nakagwateje Isirayeli Eliya ati ceceka uretse wowe n'inzu ya so mwaretse Imana mukaboka ibigirwamana ahubwo tumira abisirayeli bose utumire n'abahanuzi ba Bayali n'abashe tuje ku musozi Karumeli umva umutwe yaramuki yarabajanya aho Imana ikorera siko mutanyumvise di ibikugoye bizamura Imana ikorera abazamura aho Imana ikorera ngo bagere ku musozi Karumeli Eliya ngo yitegereza abantu bose ababwira ati niko muzageza ryari guhera mu rungabangabo ngo abisirayeli bose babura icyo bavuga baraceceka Eliya ahita yitegereza aho baramubwira ati dushakira imfizi ebyiri ninje muhanuzi w'Uwiteka usigaye ariko abahanuzi ba Bayali ni 450 n'abashera 400 ubundi nabo bafata iyabo mfizi ubundi dutambe Imana iri busubirisha umuriro araba ariyo mana imfizi ngo barazizana basizanye Eliya ati mwebwe nimuhitemo ngo bahitamo aravuga ati kandi nimwebwe muri abantu ntarindi banga Eliya yarazi igihe Imana yacikorera umurokore mwiza amenya igihe cy'Imana amenya igihe Imana ikore abahanuzi ba Bayali baratangiye baratamba baratangira bati barwa cya Bayali kirabihore abanyikirije Imana ibaha umugisha cya Bayali kirabihore gifite amaso ntikire gifite amatwi ntico ni gifekefe Eliya arabashinyagurira ati ndabizi mwikeragura nikibona amaraso ahari kiraza barikeragura bati mbayari amaraso araje we kirabihore aho data wa twese ari kirahati kuko ni igifekefe uwo muri kumwe mumbwire ngo ntukagikorere Eliya arababwira ati nimuvuze n'ingoma ahari kirumba urusaku bavuze ingoma bati mbayari we kirabihore kuko nta matwi kigi Eliya ngo yari ari gucunga isaha ya saa cyenda isaha yo gutambaho igitambo cya nimugoroba uwo muri kumwe mundebere mu maso mumbwire ngo isaha ni iyi tugiye gutamba igitambo cya nimugoroba abwira abisiraheli ngo nimunyegere
ngo baramwegera umva ikintu kiza Eliya yakoze mukundira ngo yafashe amabuye so pidi dry yabanje gusana igicaniro cy'Uwiteka cyari cyarasenyutse icya kabiri ngo yafashe amabuye 12 angana nuko imiryango ya bene Yakobo yangana arangije ngo arayashinga arangije afata inka azobede traye ngo arambikaho n'inkwi arangije ngo arababwira ngo nibavoma amazi buzuze intango ngo menaho amazi arasendeza arangije arapfukama haleluya azamura amaboko aravuga ngo mana ya Aburahamu Isaka na Yakobo uyu munsi ni ryari buri wese nabwira guca uyu munsi bimenyekane ugaragare ko ari wowe mana umuriro uramanuka utwika igitambo kirasha bose bikubita hasi bubamye bati Uwiteka niwe mana haguruka dusenge so pidi dry bose bikubita hasi bubamye baravuga ngo Uwiteka niwe mana Eliya umugabo umwe ahita avuga ngo nimufata abo bahanuzi ba Bayali bose ngo barabafata barabamanukana ku kagezi kishoni ngo arabica ntihasigara n'umwe ako kanya abwira aho bati ushatse wahaguruka ugafungura imvura igiye kugwa imana yanjye yumvise imana ikeneye abayirwanira ishaka turi mu gihe kigoye turi mu gihe gikakaye satani ari kumenagura imbaraga zabe ariko mureke dufate icyemezo umubare w'ibanga ni ukurwanira imana yacu ishaka nayo yaturwaniye ishaka petai grace bavuze ko tutazubaka irwanira ishaka turubaka bavuze ko tuzagwa kugasi uyu munsi dore abo turi bo haleluya natwe ubwacu turi ibihamya natwe ubwacu turi ibiki turi ibihamya mureke tubwire imana ngo waraturengeye kandi ukomeje kuturengera iyakurengeye cya gihe iravuze ngo yirwanira ishaka kora imirimo yo gukiranuka mana ikeneye abagabo bakora batarebye ku bandi mana ikeneye abagore bakora batarebye ku bandi ikeneye urubyiruko rukora rutarebye ku bandi tugiye gusenga imana uri imana y'amahoro uri karuhura twabonye ineza yawe twabonye ubohora abo baboshe twabonye uha abana bacu ubwenge twabonye udukura ku gasi waturinze kugwa muri Kongo waturinze kugwa mu mupaka macinya yaraje uraturinda tugiye kubyara baduteze iminsi uraturinda watubereye maso waturindiye aho tutareba nuhabwe icubahiro uravuze ngo tukurwanire ishaka dushoboze kukurwanira ishaka ukeneye abagabo barakora abandi bananiwe ukeneye abagore barakora abandi bananiwe ha o asepotesi kaidoteze ukeneye abagabo barahaguruka uke aze notre sovini digresse imana iravuze ngo umuntu wese waje gusenga niyo yamuzanye iravuze ngo irwanyisha ibibarwanya ihize ibibahiga ibahaye imbaraga zo kunesha ibyaha ibahagurukije mu gihe abandi bari bananiwe ije kubakoresha ibyananiye abandi mani bateye inkunga mani irabarwaniriye mani basamuye mu ntera abari batagira akazi bahaye akazi bari babuze amahoro mani bahaye amahoro mani kijije indwara z'amayobera ntaye ababyeyi kubyara mana yirukanye umugumba shigikiye amaboko y'umushumba mani shigikiye amaboko y'umushumba turagushimiye udushoboze gukomeza kukurwanira ishaka kuko aho rukomeye uzarengera abagize umumaro tugukomeye mu mashi tukuvugirisha impundu urakabyara uragaheka ntituzakuvaho none n'iteka ryose Yesu amen.